Zirimo ubwenge bwinshi, bakakwita icyo utari cyo, bakakwitirira icyo utakoze, bagahora urugamba rwo guharabika. Muraruzi? Aha, urwo ni rwo rusa nkaho rugezweho kuri twe, ariko rero narwo murufitiye intwaro. Ubundi sinzi impamvu namwe mutarurwana. Abantu bajyaho kuvuga gusa, mwe mwananirwa kuvuga se mwabishatse? Ibintu bajyaho, bakajya hariya bakavuga, mwagiye mubasubiza ko mwe mufite n'ibyo mushingiraho mubasubiza? Mujye mubasubiza. Izi mbuga nkoranya, eh? Nkoranyambaga, hari uhejweho se keretse utashatse kujyaho? Ubeshya mwagiye mumunyomoza, ibyo byamunanira yazana intambara mukamurasa. So, ikibazo kiri hehe? Ni ibyo rwose, ntimukirwe mwivuna muhangayika ku bitureba. Aho tuzajya gushoza intambara mu kindi gihugu, ibyo ngibyo nibabibarega bazaba bari mu kuri. Nta mpamvu bikwiriye kuba. Ntabwo turi bagashoza ntambara rwose, ariko kuba bakarwana ntambara byo turi byo. Biterwa n'aho tuyirwanira n'uko yaje n'ibitureba muri iyo ntambara. Ibisigaye turagumya tugerageze ibishoboka byose, tubahe, tubagezeho bituma akazi kagenda neza, mushobora gukora akazi. Bimwe muzajya mubyumva ko hari ibyo twaba twifuza ariko tutabona, muzajya mubyumva ko ari ya mikoro adahagije dufite, ariko nabyo tukabiha igihe gusa, kuko iyo udafite amikoro ubu ntibivuze ko ejo utazaba uyafite. Niko kazi turimo, gushakisha amikoro ahora yiyongera ajyana n'ibyo dukeneye.